Murakoze cyane. Ikiganiro ni cya kindi, ni ikiganiro tugiye gukora kano kanya cyangwa turimo ubuzima bwo mu cyaro. Amazina nitwa Shema. Aha kanya ndi kumwe n'abatipe mubona ni abasore bo mu cyaro. Uyu ni umugabo, uri umugabo? Yego, umugabo. Uyu ni umusore. Tugiye kuganira kugira ngo tumenye ubuzima cyangwa imibereho y'icyaro. Muramfasha kugira ngo twisanzure, tuganirize abari kudukurikirana kuri iyi channel, tubibutsa gukora subscribe, share, comment na like kugira ngo mujye mukurikirana ibiganiro nk'ibi ngibi. Rero aha ngaha natembere ni mu cyaro. Ndabona yuko nanicariye gutya mbona abantu baraje tuganire, ndavuga reka dukore ikiganiro gitoya kitari burambirane kugira ngo mutubwire ubuzima bwo mu cyaro. Ubundi mugiye kuduha ishusho y'ubuzima bwo mu cyaro. Ubundi mu cyaro no mu mujyi bitandukanira hehe? Nuko niyo cyo kiganiro cyacu tugiye gukora kano kanya. Tangira twibwira ubwo barimo baradukurikirana, turangiza no twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina. Amazina yawe witwa nde? Amazina yanjye nitwa Habinshuti Ibrahim. Uri umugabo? Yego, ndi umugabo. Ufite abana bangahe? Mfite abana batanu. Bangahe? Batanu. Abana batanu, umwe, babiri, batatu, bane, batanu. Ay, ay, ay. Ubwo mukuru angana ate? Umukuru we afite imyaka 19. Data we, ndumva tungana. Aha reka twakire n'uyu musore uri iburyo bwanjye nawe atwibwire. Okay, amazina yanjye nitwa Niyomugaba Jire. Niyomugaba Jire. Yes. We n'abana? Oya. Nicyo gitekerezo sindakigira. Ntabwo ari vuba. Aha, tugiye kuganira rero, munyemerere tuganire ubuzima bw'icyaro. Hano turi ni mu cyaro, ni mu cyaro rwose. Kaburimbo muyigiraho ryari? Kaburimbo tuyigeraho tugiye ku isoko, kuko amasoko menshi ari kuri kaburimbo. Mbese ku buryo buri munsi ugerayo? Ntabwo ari buri munsi, hari iminsi igenwe igomba kujyaho ku isoko. Ku wa kane, ku cyumweru, ku wa kabiri no ku wa gatanu. None se isoko hano murema riri hafi kuri kaburimbo, uvuga ati iba santere ikomeye tujyaho ni iyi? Mu Rugarama rirahari. Mu Rugarama se hariyo kaburimbo? Mu Rugarama se urahazi hariya? Mu Rugarama naciye. Mu Rugarama naciye ko navuye mu Rugarama mpita nkomeza ngera aho bita Isave. Niho nakatiye. Rero mugiye kuduha ishusho y'ubuzima bwo mu cyaro. Aho bita mu Gakoni hariya, mbwo ni muri ya bice bya hariya ruguru. Mu Gakoni? Mu Gako. Mu Gako. None se mumbabarire muduhereze ishusho y'icyaro. Ubundi mu cyaro bajya bavuga ngo abanyamujyi, abanyacyaro, ubundi mwebwe mutandukaniye hehe n'abanyamujyi? Muri twebwe ahantu dutandukaniye, umuntu wese babonye ukeye, wambaye neza, ubyibushye, ufite fraîcheur, baravuga ngo ni umunyamujyi. None se nibyo koko cyane ntabwo ari byo? Oya, ntabwo ariko bimeze, kuko no mu cyaro haba harimo abantu babyibushye, bafite fraîcheur, bameze neza, bafite imbaraga, mbese ubona nta kibazo bafite. Ariko ngo nawe bo mu cyaro basaza vuba, nibyo cyangwa se bireka mbaze? Aho ngaho ntabwo ndi turi kubyemeranywaho. Aho avuga ngo mu cyaro ngo abantu abenshi ntago abantu baba bangana. Kandi buriya mu mujyi nibo bantu baba barabayeho neza mu buzima bwiza kurusha abanyacyaro. Kuko umunyacyaro arya rimwe, wenda ashobora kurya na rimwe ku munsi cyangwa akarya inshuro ebyiri ku munsi. Kuko mu cyaro mu gitondo nta munyacyaro ubyuka ngo afate ka breakfast arye cyangwa anywe gutya, ntabwo ibyo bintu bibaho. Ariko umunyamujyi ni ukuvuga ngo ashobora no kurya gatanu ku munsi cyangwa gatandatu. Umunyacyaro abyuka ajya guhinga akavayo saa sita, ubwo ari ibya saa sita akongera kurya nijoro. Ubwo rero urumva ubuzima ntabwo buzangana bw'umunyamujyi n'umunyacyaro. Aho ngaho rero niho nari ndimo ngira ngo nanamusubizeho, ntabwo gihe turimo duhuza ko umunyamujyi ashobora kubaho neza nk'umunyacyaro. Ubundi ngiye ikintu numvishe ashatse kunyiyemeraho no kutwihagararaho. Hari ukuntu umuntu ajya nko kuri kamera gutya akabatereka niyemera batanyuzamo ijoro, nawe tubabwiye ko turya neza kandi wenda wa mugani wapi. Nk'uko wenda tubimenyere twebwe, wenda mu cyaro mushobora kuba mufite ibyo kurya, ariko bakavuga yuko abanyacyaro benshi batamenya kubirya. Ugasanga mufite imboga, mufite amateke, mufite, ariko ugasanga ntabwo muzi kubirya, nta nubwo muzi kubiteka mu buryo busobanutse. Ugasanga byose ni ukugereka, ni ukugira gute, aho ugasanga wa munyamujyi mu tuboga twe dukeya, utudagara twe, akadukaranga agakora agasosi karyoshye kabisa, ugasanga ni. Ni fresh, ariko wowe ugahita ufata bya bintu byose ugahirika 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 ugahirika. Jire rero numvisha ari urimo uravugisha ukuri cyane, reka tubwize ukuri, nibyo koko cyane ntabwo ari byo? Ibyo bintu uvuze nibyo, kuko mu cyaro byo imitekere yacu iri hasi, ni ukuvuruguta nyine, ni ukuvuruguta, kuko umunyamujyi aba yarize, aba azi agaciro ko guteka, azi ngo ndashyiramo ibi ngibi bifite intungamubiri izi n'izi. Ariko mu cyaro ho rwose ushobora gufata wenda ibi, urabona nk'amashu mu cyaro ntabwo tujya bavuga yuko amashu meza buriya afite intungamubiri nta yahiye neza, ariko twe mu cyaro turabikuma, noneho ukaba wanarikuraho ukavuga ukagira ngo ni amakara urimo warura. Ariko twebwe abanyamujyi baba basobanutse, bo ntabwo ari kimwe natwe b'abanyacyaro. Aha Jire rero urakoze, urimo uratubwiza ukuri uko ubyumva. Ikindi nanone ngo mu cyaro, ariko abantu bakurikiranye iki kiganiro cyacu, ubwo urumva mu bantu bafite ubumenyi bujyanye no guteka, nimugerageze mwegera mukabyara mwe tubigishe guteka, kuko icyo nabonye cyo ngiye nabonye munaturusha ibyo kurya murabiturusha, si ibyo kurya turabibarusha, kuko wenda twe abanyacyaro ahubwo ngeraho ko n'ibiryo bijya mu mujyi bituruka mu cyaro. Ngiye kuvuga abanyacyaro nitwe duhinga, ubundi byasa nkaho ntago navuga ngo dutunze abanyamujyi, kuko abanyamujyi nabo hari kugira ngo babone ibyo biryo byabo. Ariko ngenda munadutunze, kuko nimba wese kano kare mufunze nk'imipaka bati nta biryo byo mu cyaro bizojya gusubira mu mijyi twabaho tujya ngo twabaho. Rero ni ukuvuga ngo kano kanya abanyacyaro mutunze abanyamujyi, ahubwo ikibazo ni ugutunga umuntu ntumenye kwitunga, ukamugaburira umuntu we ntumenye kwigaburira. Ariko mfite ikibazo aho ngaho, mfite ikibazo mfite ubundi umunyakwi. Tubonye undi mubyeyi aha ngaha, nawe reka tumufate bugwate. Nawe tubonye undi mubyeyi rero, wa mubyeyi we turi mu kiganiro, uciye mu kiganiro cyacu ntabwo waca hano utaduhaye nawe aka interview mbere yo gukomeza kugenda. Turimo turaganira ku ishusho y'icyaro n'umujyi, barimo baravuga bati mu cyaro mugira ibiryo mukabigira, ariko ntimumenye kubitegura no kubiteka, ugasanga muri inyuma mu mirire, atari uko mwabuze ibyo murya, ahubwo atari ukumenya gutegura ibyo murya. Ese nawe niko ubyumva cyangwa ntabwo ariko bimeze? Ari ukumenya kubitegura. Urugero mufite ibyo murya, ariko ntimumenye kubiteka ngo namwe murye neza nk'abanyamujyi, kuko mu mujyi baba ngo mu mujyi barya neza, ngo bagakora ibintu bagateka uturyo tumeze neza turyoshye, agasosi gapika, ugasanga kandi ibyo bintu bateka bituruka hano mu cyaro, siko bimeze. Noneho rero bakavuga bati twebwe ikibazo tugira ntabwo ariko tudafite ibyo kurya, ahubwo ntabwo tumenya kubitegura cyane no kubiteka. Jire aravuze, uyu musore bamwita Jire aravuze ngo twebwe barahirika, bagafata bakarunda mu isafuriya ibiboga, ibitoki byose bagahirika, ibyo bita impirike, ngo ni ukuvuruga, bakavuruga barangiza bagashyira ku iparato bakarya. Harimo no gusebanya, harimo no gusebanya. None se ahubwo uko ndeba mbona mu cyaro duteka neza, duteka imboga twasoromye uwo munsi, duteka igitoki duciye mu rutoki uwo munsi, duteka ibiryo bitarimo amaproduwi yavuye mu mamashini, biriya birungo mushyiramo byavuye mu mamashini, biriya ni ibirozi. Twebwe turya ibiryo biri naturel, nitwe turya neza rero. None se kuki bari kuki murya neza ntimugire fresher nk'abanyamujyi? Erega kandi umva hari ikintu wahita uvuga abandi bagiye bavuga ngo nuko ngo tuba turimo turahinga, none se ubuvuye guhinga? Hari abantu baba batari guhinga, ariko ugasanga abantu bo mu mujyi bafite fresheri, mwebwe mufite fresheri, kandi mu mirire nayo iri mu bintu bishobora gutuma umuntu agira fresheri. Mwabyemera? Iyo urya neza unasa neza, tubyemera. Umwana wariye neza, umugabo wariye neza, umugore wariye neza yanasa neza. None kubera iki mwebwe bavuga ngo urebe umuntu ukatwa turi umuturage niki bipfira hehe nimba murya neza, kuki mwebwe mutagira fresheri nk'abanyamuki? Fresheri ni iki? Fresheri ni uko wakarabye. Oya, kubona ufite itoto. Oya, fresheri barazirya ntago bazisiga. Kaje makicyaro nawe. Fresheri barazirya ntago bazisiga. Nyine mu makicyaro gaheze kazamo. Gukora mu kiganiro. Ngo fresheri bazisiga. Abanyakigali bagira fresheri zigaragara n'inyuma. Mwebwe uvuga ko murya neza. Ntizibagaragareho inyuma kandi ubwawe wivugiye ngo barazirya ntibazisiga. Ese undi wowe waba uri mutumirwa mu kiganiro cyacu? Ubwo nawe iyo mu kiganiro cyacu natwe ukadufasha, ariko uriya muntu nubwo ari inyuma ya kamera arabajije ikibazo. Wacyumva ikibazo abajije? Nacyumvise. Ngagisubize. Rero sinzi niba gusa nabi ari ukuye. Gusa nabi se ni ukuba uruhu rwawe rukanyaraye. Oya, urimo urabyumva nabi. Gusa nabi uvuze gusa nabi ni ukwiyanduza ukaba ufite umwanda ku mubiri. None hari n'icyo bita iyo tuvuze fresh ni uko umuntu afite itoto, kabere umuntu ukabona afite itoto. Urimo urabyumva wera? Kwitegereza umuntu ukabona ni umuntu mukuru ariko wabura amaso ukabona afite agapo gakeye, ukabona arakeye, ukabona aranoze, ukabona muri make. Ariko hari n'umuntu ureba ari na muto ukabona isura irakanyaraye. N'umuruho mu cyaro abyutse abahinga abahingutse bateye intabire, nyuma yabwo baravuga ati iriya ntabire ntago nazasarura nta fumbi, atunda igishingwe. Ese icyagishingwe cyamumanukiyeho ntiyakarabye akaraba vuba vuba avuga ati n'ubundi ngo yagacuho yije abagura. Noneho wowe wakarabye uyu munsi nta gishingwe watunze, nta cyuya wabize, wongeye urakaraba. Nimba atari ibanga ufite imyaka, nimba atari ibanga ariko ufite imyaka ingahe? 35. 35. 35. We nimba atari ibanga ufite imyaka ingahe? Ni ibanga. None se nge n'uyu muntu muturebe ku maso, umukuru ninde? Ni njyewe. Oya, muturebye ku maso nyine murabona ari kundusha imyaka, aranduta. Urabona uri muto mukuru kuri wowe. N'abantu bari kutureba kuri televiziyo baratekereza bishaka na cameraman ase nkugira gutya. Azuminge arebe arasanga. Twitegereze neza abantu barimo baradukurikirana kuri iyi channel YouTube, bari turebe neza hagati y'uyu nguyu nanjye, reka mwegereze isura neza muyirebe. Murabona umukuru arindi. Kora comment wite wandika uvuge ngo uyu mudamu niye mukuru. Njye ninjye mukuru kubera umuruho w'icyaro warankoruye urahobanye. Iby'umuruho bireke natwe umuruho twa nese umuruho uvuze iby'ifumbire. Ubu ngubu wikorera ifumbire, tubwize ukuri. Ndayikorere niba uyu munsi ntayikoreye. Muramuzi no mama Jiramuzi n'umuturanyi wacu. None se mutubwize ukuri, uyu mama ajya yikorera ifumbire? Mumbwire ukuntu mu bisuko wakwikoramo ifumbire. Shyiramo ingofero none nahinga nta fumbire ajya yikorera byahatari. Umuntu asa n'umuntu utikorera ifumbire, akorera hejuru ari ukuntu umuntu aba afite. Ndakumva ikigaruko byagenda kose cyangwa se mu mijyi igiye itandukanye iri mu gihugu uyigendamo siko bimeze. Kuki ugera ahantu muri kumwe mwembi mutavuze ngo ngendo waho nde n'uwo waha, bakavuga ngo uyu ni umunyamujyi uyu ni umunyacyaro? Wambwira impamvu babivuga, bashingira kuki kandi mwese muri ahantu hamwe? Ubwo bashingira ko yewe yikorera ifumbire wa munyamujyi nyine nta fumbire bambonanye, ariko amazi yo mu cyaro nta gakesha nkayo mu mujyi. Aha ngaha tubeshye robine ni zimwe, ntago ari zimwe. Uruganda dufite cyangwa kampani ishinzwe iby'amazi mu gihugu ni imwe. Ubwo rero batwoherereza y'icyaro, hanyuma mwe bakaboherereza y'umujyi. Kugira ngo mbwire abantu baje kugira ngo baduhe batuhe urugero. Uyu muntu ntabwo ngiye imyaka yanjye ndi buyivuge, ariko mu myaka tubwiye ndamuruta. Mu myaka tubwiye ngewe ndamuruta. Ubu ikiganiro cy'ubutanu unyemera tukaganira none nzayivuga, ariko mu myaka wavuze ndakuruta. None batubwire kuko murabona ari byo. Ngewe ndi umunyamujyi. Ndi umunyamujyi, ariko ufite imyaka bano baravuga ngo niwe mukuru kandi ni nge mukuru, ndakuruta wowe muti imbere yanjye. Kubera iki? Si byo navuze se, ni wa muruho w'icyaro nyine washajishije. Ushobora no gusanga hari abandi bandusha umuruho nkaba mbaruta, ariko ubahagarikanye nanjye ukaba wagira ngo ni ngewe muto. Ahubwo ubungiza amatsiko kujya ngana n'abantu kugira ngo tumenye, kuko wa mugani cyarubanza gishaje kirashajisha. None bivuze ngo umuntu ashaka kuba mutoya yakwigira mu mujyi byahatari. Umuntu ntabwo ashaka kuba mutoya yajya mu mujyi, sindi kwemeranya namwe kuri ibyo ngiye. None se yo kutaraza mu cyaro? Ko ntari naza mu cyaro nuko ntaho kuba mafite. Umva. Amafaranga ukodesha inzu mu mujyi ngwino uyakodeshe mu cyaro, urasanga ahubwo ayo atanga ku kwezi kumwe arishyura amezi 5 inzu imwe, kandi inzu ingana niyo n'ubundi ubamo cyangwa inayiruta, cyangwa wenda amafaranga utanga mu mezi 5 uragura inzu burundu. None se hari igitekerezo? Hanyuma niba ufite ikibazo cyaho uba, reka mbaze ikibazo. Dukomeze duheranwe no gusaza n'imiruho uri kuvuga ngo ikintu iki nta buryo umuntu yakora bw'iterambere, kuko nk'urugero hari abazungu hari uburyo ki bagira bw'iterambere bashobora guhinga kandi badahuye na bya bintu, kandi bagahinga kandi bigashoboka. Ese ni ihame ko twe dukomeza kwikora amafumbire ku mitwe, nitwagura n'ingorofani tukayasunikaho tutayikoreye ku mutwe, ukafata bya bintu bituma we usaza, kuko none guhita usaza ibyo wahinze ntuzabirye ntacyo byamara, kuko umuntu asaza aba yekereza gupfa, saba ari gupfara. Umuntu yasaza arimo aragabanya igihe cyo kubaho kwiwe. Ave byihorere ibuye rimene kuko ndarugisukuma. Jire wundi numvisha ari Jire arimo aravugisha umuntu, ariko no yigeze kudusabiza. Oya njye reka mbabwire. Fata mikoro adusaba ijambo. Reka mbabwire. Hari igihe twebwe tuvuga ibintu ariko tukabivuga ariko ntidutekereze mu buryo bwimbitse, sibyo? Wenda ntidutekereze mu buryo bwimbitse, siko bimeze. Reka mbabwire, nubwo ubona wumva ngo mu cyaro ibyo kurya birahari ariko babirya nabi, wenda tubirya nabi, tubirya mu buryo wenda butari sawa, hari ikintu nakubwira. Tuba dufite ubudahangarwa, imibiri yacu ifite ubudahangarwa bukomeye cyane kurenza umuntu uwo. None se ubufite ubudahangarwa gute kari muhita mugaragaza gusaza vuba kubera ubuzima mubayemo? Kuko nimba umuntu arimo aragaragaza gusaza, niko ubudahangarwa buba bwabaye buke mu mubiri w'umuntu, bugatuma rwa ruhu rwakagombye kuba runoze rufite imbaraga rukeye rwatangiye gusaza, kuko hari ubudahangarwa bumwe buragira gute burava muri rwa ruhu. Ubwo rero ubwo budahangarwa uvuga, nge ndumva ntabwo mu gihe ushobora guhagararana n'umuntu w'imyaka 30 ukagira ngo afite imyaka 40 kandi wa wundi ubona ko ari muto cyane kuri wowe. Ngira aho ngaho rero ntabwo twemeranwa nawe. Umva impamvu mu mujyi kugira ngo umuntu agire uruhu rworoshye, ubundi urabyuka mu gitondo ugakaraba amazi, ukajya mu kazi, hanyuma ukaza mu bintu uri buze kurya uraryamo ibintu birimo amavuta menshi, hanyuma uze kubona n'ibindi bintu byo ku ruhande nk'amata, amafi, ibyo byose bigenda bivaho amavuta. Warangiza ibyo ngibyo bigeze mu mubiri, byanze bikunze ugomba uruhu rugomba guhita rworoha. Ariko umunyacyaro we aba yirira bya bintu bikomeye, biriya bintu agomeza kugenda rya bikomeye nibyo bituma uruhu rugenda rukamukamo amazi, bigatuma uruhu rukanyarara, nta kindi. Ariko imikomerere y'umuntu bivuze ngo na uruhu rwakanyarara ariko nkomeye. Yego, imikomerere y'umuntu wo mu cyaro n'umuntu wo mu mujyi ibitandukanye. Jire nadusubize. Jire, ibyo bintu uremerwa n'uyu muntu nkakanyarara uruhu nkasaza ariko nkomeye, ufite itoto murusha gukomera cyane rwose cyane. Reka Jire natusubiza tubwire. Njyewe uko mbyumva, wenda gukomera ashobora kuba yaba akome uruhu rwe ruba rukomeye pe, kubera kwa gukanyarara, kuko buri kintu cyumye ntago ari kimwe n'ikibisi niko nabifata. Ashobora kuba akomeye ariko urwo ruhu rwiwe ruhita rusaza vuba, nawe ugasanga arashaje, ukajya ubona agasura karahindanye. Ariko nk'umuntu w'umunyamujyi rwose aba afiteho aba afite itoto bya hatari, uruhu rwe ruhora rushashagirana, mbese ubundi ahora ari umwana ntago ajya asaza. Barakoze cyane.